kakaretene waneza cyokoze kakaretene waneza ne wane kuruzuba rwa kasamutwe muri kamwe mu dusantere two mu nkengero z'umujyi wa Kigali tuhasanze umusore twabatije Karisa mu rwego rw'umutekano we tumusanze ashungerewe n'urubyiruko bagenzi be guhagarara aringaniye nibura amasegonda byagorana yewe no gutera intambwe biramugora akagenda yandika umunani samafieri cyangwa undi muderu bimutera ahubwo n'umusemburo wa musagutse ubwonko iyo muganiriye byagorana kugira icyo utoramo kuko uretse gukoresha amagambo aterekeranye ururimi ntirumuva no mu kanwa na ketine babilon gute se eh oyambwira mana eh na ketine babilon mani ni oji cyose mani oji eh mani ni oji babilon na karetine babilon nyine nganiriza bimeze bita hano karitsi bimeze bita aka karetine waneza cyokoze karetine waneza ne wane estash kubwe mana sta cyokoze none se sta mwebwe ntari mwebwe ntari mwebwe ntari mwebwe ntari mwebwe ntari ntari ye kane kumuse njewe njarimwe kumuse eh bwana kabisa oya ni yera gakuru twiganirire n'umuntu umutaramo mutima mu guru musa ni koko eh cyokoze Aye cyo. Gurumusane. Noneho rero urasa nkwitwa neza kugira ngo Yabo uyu musaza tuhasanza ashungereye icyarimwe nabandi bajene banenga bikomeye imyitwarire nk'iyo gusindira mu ruhame byongeye kumanywa ihangu nkaya bakavuga ko iterambere ry'abajene nk'aba byagorana mu gihe agafaranga kose babonye bagaterera mu kanwa kabapimye. Agwa muhana angana kuriya. Urumva? Ahubwo ahindukira akagutuka ati bite wagisaza we? Eh? Ahindukira akagutuka. Hazaza ntaho urashobora gusaza afite imyaka 40 burundu akarangira kuko ubuzima ntabwo buba bugenda neza bumwe kwangirika ku bajene bonyine no kuri buri wese nesi inzoga ari cyiza cyazo inzoga nta cyiza cyazo na kimwe kuyireka se warayinyweyeho ntabwo wayireka ntabwo byashoboka Munanwe inzoga nagajya yireka. Icyakora benshi mu bajeni baganira na Yongwe TV bahamya ko batazi ikinshi nyuma y'umusemburo ukorwamo inzoga kuko mu buhamya bw'abatari bake bahamya ko inzoga zabakenesheje yewe bagerageza no kuzireka bikanga bikaba iby'ubusa. Rasindoka ndavuga ugasanga wanapfa ubwo urebye nabi. Ni intambara ko kareka yari ibibazo. Nagwa inwe yajya yireka. N'ubu ngubu ndacyayinywa none se nayireka. Wapi ntaje. Naje nareka kunywa inzoga ngiye. Biragoye kuyireka kabisa. Ndavuze uti amafaranga naguze inzoga. Bayagusubije wumva wagura nk'iki? Waguze inzoga yose? Shara. Nakigura nka kamodoka basi kuko abari neshi ayo mba naratakaje mu nzoga abari neshi cyane akamodoka ko kugenderamo cyane ingingo ya 268 mu itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange ivuga ko umuntu wese usinda ku mugaragaro mu muhanda ku kibuga mu nzira mu kabari mu nzu y'imikino cyangwa ahandi hantu hose ateranira abantu abakoze icyaha yagihamya n'urukiko agahanishwa igifungo kitari munsi y'iminsi 8 ariko kitarenza amezi 2 ni hazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'ibihumbi 20 ariko atarenza amafaranga 100,000 cyangwa kimwe gusa muri ibyo bihano naho ingingo y'143 yikavuga ko umuntu wese ukora ibitera soni mu ruhame abakoze icyaha yagihamywa n'urukiko agahanishwa igihano cy'igifungo kitari munsi y'amezi 6 ariko kitarenza imyaka 2 aka karetene waneza cyokoze karetene waneza ne wane aka karetene waneza cyokoze karetene waneza ne wane kuruzuba rwa kasamutwe muri kamwe mu dusantere two mu nkengero z'umujyi wa Kigali tuhasanze umusore twabatije Karisa mu rwego rw'umutekano we tumusanze ashungerewe n'urubyiruko bagenzi be guhagarara aringaniye nibura amasegonda byagorana yewe no gutera intambwe biramugora akagenda yandika umunani samafieri cyangwa undi muderu bimutera ahubwo n'umusemburo wa musagutse ubwonko iyo muganiriye byagorana kugira icyo utoramo kuko uretse gukoresha amagambo aterekeranye ururimi ntirumuva no mu kanwa
Yaba uyu musaza tuhasanze ashungereye icyarimwe n'abandi bajene banenga bikomeye imyitwarire nk'iyo gusindira mu ruhame byongeye kumanywa y'ihangu nk'aya bakavuga ko iterambere ry'abajene nk'aba byagorana mu gihe agafaranga kose babonye bagaterera mu kanwa k'abapimyi ntabwo amuhana angana kuriya urumva ahubwo ahindukira akagutuka ati bite wagisaza we ahindukira akagutuka ahazaza ntaho urashobora gusaza afite imyaka 40 burundu akarangira kuko ubuzima ntabwo buba bugenda neza bumwe kwangirika ku bajene bonyine no kuri buri wese nesi inzoga hari icyiza cyazo inzoga nta cyiza cyazo na kimwe kuyireka se warayinyweyeho ntabwo wayireka ntabwo byashoboka umuntu anyweye inzoga ntabwo ajya ayireka Icyakora benshi mu bajene baganira na Yongwe TV bahamya ko batazi icyinshi nyuma y'umusemburo ukorwamo inzoga kuko mu buhamya bw'abatari bake bahamya ko inzoga zabakenesheje yewe bagerageza no kuzireka bikanga bikaba iby'ubusa urasindoka ndavuga ugasanga wanapfa ubwo urebye nabi ni intambara ko kareka yari ibibazo ntabwo wayinywe yajya yireka Nungu no, ngubu ndacyayinywa none se nayireka Eh wapi ntaje naje nareka kunywa inzoga ngiye Biragoye kuyireka kabisa Ndavuze uti amafaranga naguze inzoga Eh bayagusubije wumva wagura nk'iki Eh waguze inzoga yose Shara Nakigura nka kamodoka basi Kuko bari neshi Ayo mba naratakaje mu nzoga. Abari neshi cyane. Akamodoka ko kugenderamo. Cyane. Ingingo ya 268 mu itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange ivuga ko umuntu wese usinda ku mugaragaro mu muhanda ku kibuga mu nzira mu kabari mu nzu y'imikino cyangwa ahandi hantu hose ateranira abantu abakoze icyaha yagihamywa n'urukiko agahanishwa igifungo kitari munsi y'iminsi 8 ariko kitarenza amezi 2 ni hazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'ibihumbi 20 ariko atarenza amafaranga 100,000 cyangwa kimwe gusa muri ibyo bihano naho ingingo y'143 ikavuga ko umuntu wese ukora ibiterasoni mu ruhame abakoze icyaha yajyamye n'urukiko agahanishwa igihano cy'igifungo kitari munsi y'amezi 6 ariko kitarenze imyaka 2 Kuri uzuba rwa Kasamutwe muri kamwe mu dusantere two mu nkengero z'umujyi wa Kigali tuhasanze umusore twabatije Karisa mu rwego rw'umutekano we tumusanze ashungerewe n'urubyiruko bagenzi be guhagarara araringaniye nibura amasegonda byagorana yewe no gutera intambwe biramugora akagenda yandika 8 Samafieri cyangwa undi muderu bimutera ahubwo ni umusemburo wamusagutse ubwonko iyo muganiriye byagorana kugira icyo utoramo kuko uretse gukoresha amagambo aterekeranye ururimi ntirumuva no mu kanwa Mwebwe ntaribi
Nari. Kame kumusu, njendewe, njarimi kumusu. Ewana kabisa. Oya ni yera gakuru twiganirire. Umuntu umutaramo mutima mu guru musani koko. Eh cyokoze. Eh? Eh cyokoze. Guru musani. Noneho rero urasanga witwaye neza kugira ngo Yabo uyu musaza tuhasanze ashungereye icyarimwe n'abandi bajene banenga bikomeye imyitwarire nk'iyo gusindira mu ruhame byongeye kumanywa ihangu nkaya bakavuga ko iterambere ry'abajene nk'aba byagorana mu gihe agafaranga kose babonye bagaterera mu kanwa kabapimye agwa muhana angana kuriya urumva ahubwo ahindukira akagutuka ati bite wagisaza we eh ahindukira akagutuka ahazaza ntaho urashobora gusaza afite imyaka 40 burundu akarangira kuko ubuzima ntabwo bugenda neza bumwe kwangirika ku bajene bonyine no kuri buri wese nesi inzoga hari icyiza cyazo inzoga nta cyiza cyazo na kimwe kuyireka se warayinyweyeho ntabwo wayireka ntabwo byashoboka umuntu anyweye inzoga ntabwo ajya ayireka Icyakora benshi mu bajene baganira na Yongwe TV bahamya ko batazi ikinshi nyuma y'umusembu ukorwamo inzoga kuko mu buhamya bw'abatari bake bahamya ko inzoga zabakenesheje yewe bagerageza no kuzireka bikanga bikaba iby'ubusa Rasindoka ndavuga ugasanga wanapfa ubwo urebye nabi ni intambara ko kareka yari ibibazo ntabwo yinywe yajya yireka No, ngo ndacyayinywa none se nayireka eh wapi ntaje naje nareka kunywa inzoga nge biragoye kuyireka kabisa ndavuze uti amafaranga naguze inzoga eh bayagusubije wumva wagura nk'iki eh waguze inzoga yose shara nakigura nka kamoda kabasi kuko bari neshi Ayo mba naratakaje mu nzoga. Abari neshi cyane. Akamodoka ko kugenderamo. Cyane. Ingingo ya 268 mu itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange ivuga ko umuntu wese usinda ku mugaragaro mu muhanda, ku kibuga, mu nzira, mu kabari, mu nzu y'imikino cyangwa ahandi hantu hose ateranira abantu abakoze icyaha yagihamywa n'urukiko agahanishwa igifungo kitari munsi y'iminsi 8 ariko kitarenza amezi 2. Ni hazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'ibihumbi 20 ariko atarenza amafaranga 100,000. Cyangwa kimwe gusa muri ibyo bihano naho ingingo y'143 ikavuga ko umuntu wese ukora ibiterasoni mu ruhame abakoze icyaha yagihamywa n'urukiko agahanishwa igihano cy'igifungo kitari munsi y'amezi 6 ariko kitarenze imyaka 2 ne nk'aba byagorana mu gihe agafaranga kose babonye bagaterera mu kanwa kabapimye agwa muhana angana kuriya urumva ahubwo ahindukira akagutuka ati bite wagisaza we eh ahindukira akagutuka ahazaza ntaho urashobora gusaza afite imyaka 40 burundu akarangira kuko ubuzima ntabwo buba bugenda neza bumwe kwangirika ku bajene bonyine no kuri buri wese nesi inzoga hari icyiza cyazo inzoga nta cyiza cyazo na kimwe kuyireka se warayinyweyeho ntabwo wayireka ntabwo byashoboka umuntu anyweye inzoga ntabwo ajya ayireka icyakora benshi mu bajene baganira na Yongwe TV bahamya ko batazi ikinshi nyuma y'umusembu ukorwamo inzoga kuko mu buhamya bw'abatari bake bahamya ko inzoga zabakenesheje yewe bagerageza no kuzireka bikanga bikaba iby'ubusa Rasindoka ndavuga ugasanga wanapfa ubwo urebye nabi ni intambara ko kareka yari ibibazo ntabwo yinywe yajya ayireka ngubu ndacyayinywa none se nayireka eh wapi ntaje naje nareka kunywa inzoga nge biragoye kuyireka kabisa ndavuze uti amafaranga naguze inzoga bayagusubije wumva wagura nk'iki eh waguze inzoga yose Shara. Nakigura nka kamoda kabasi. Kuko bari neshi.
ayo mba naratakaje mu nzoga abari neshi cyane akamodoka ko kugenderamo yakageramo cyane. Ingingo ya 268 mu itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange ivuga ko umuntu wese usinda ku mugaragaro mu muhanda, ku kibuga, mu nzira, mu kabari, mu nzu y'imikino cyangwa ahandi hantu hose ateranira abantu abakoze icyaha yagihamya n'urukiko agahanishwa igifungo kitari munsi y'iminsi 8 ariko kitarenza amezi 2. Ni hazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'ibihumbi 20 ariko atarenza amafaranga ibihumbi 100 cyangwa kimwe gusa muri ibyo bihano. Naho ingingo y'143 ikavuga ko umuntu wese ukora ibiterasoni mu ruhame abakoze icyaha yajyamye n'urukiko agahanishwa igihano cy'igifungo kitari munsi y'amezi 6 ariko kitarenze imyaka 2. D'Antoni Gasigwa, Yongwe TV.